Reka nongere mbasuhuze nkomeza no kubifuriza Noheli nziza ndetse n'umwaka mushya muhire wa 2024. So nkasusuruka rero turahababereye kugira ngo tujye tuba updating mu makuru yose abagezweho hirya no hino. Aka kanya breaking news zihari ni ukuvuga ngo indirimbo ya The Ben yitwa Forever imaze iminsi mikeya cyane igeze hanze yamaze gusibwa kuri YouTube. Yamaze kuva kuri YouTube, ngira ngo muri kubireba. Iyi ni channel ya The Ben. So reba mu ndirimbo zose ziri kuri channel yiwe, dukomeje guscrollinga uri kubona yuko mu ndirimbo zose ziriho nta ndirimbo yitwa Forever iriho. So rero amakuru ahari ni uko iyi ndirimbo yamaze gusibwa kuri YouTube. Turakomeza tubakurikiranire tumenye neza ese mu by'ukuri yaba yavuye kuri YouTube bigenze bite. So ariko ikigaragara cyo ni uko bayireklaramye, kuko ugerageje gukanda kuri link yayo bahita bakubwira ngo "This video is no longer available due to copyright claim by Drone Skyline Limited." So rero ntabwo tuzi niba ari uwayireklaramye kubera wenda gushishura bya bintu byo gushishura by'abahanzi binaha, kuko biragaragara yuko ari umuntu wayireze kuko bayihaye copyright claim. So rero turakomeza tuba updating, turakomeza tubibagezeho uko byagenze, namwe ntimucikwe.